Oh yes, ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri Manzi na Sat TV. Ndizera ko umeze neza cyane aho uherereye hose. Nawe utameze neza, ndizera ko Imana ihari kugira ngo bigende neza. Kandi nawe utarakoze subscribe, uyu niwo mwanya kugira ngo ukore subscribe tujye tubana gatanu ku kandi. Amazina yanjye murayazi, ntabwo ari ngombwa kugira ngo nyavuge cyane. Muranzi ahantu hose twagiye tunyuranamo, mu rugendo rwose twagiye tunyuranamo. Ahubwo igikuru ni ukumenya ikijya mbere ni iki, icyo tugendereye ni iki. Kuri kamera ntabwo namuvuga, ariko nawe muramuzi. Muri make turi muri karitsiye. Karitsiye turimo hari impamvu twazijemo, ntabwo byoroshye. Izi karitsiye turimo murabibona ko ari karitsiye zituwemo n'abantu benshi cyane, kandi ikirenze kuri ibyo ni mu gasoko. Mumaze iminsi cyane mubona umuhungu wanyu yirukanka imihanda, rimwe na rimwe yarakijijwe. Duma nako ndamuvuze, sorry, meze mutese. Mugiye kuzamukira hano? Mugiye guparika hano? Mumeze nabi kubera iki? Inzara twishe, inyota, byose. Muvuye guhaha hasi imyembe cyangwa n'utundi tu? Ni imyembe. Ese mwana wamaye umwembe nkarya? Ari kugufata amata. Oya, ni amajwi. Ngende kumusaba umwembe ngo nirireho kubera ko Kagase waduhaye bye. hari icyo bitwaye, warasenze uburi. Tugurane. Ryo umwembe mbahe bye. Yariye icyangahe mu mwembe wa senka? Ntubarire ku cyangahe. Ubuse mwamuvuye he mwa? Mwamuvuye? Mvuye Rwamagana kimwe. Mwamuvuye Rwamagana? Baba we. Jyuma. Se ibi bintu bijya bibaho? Reka tubyihorere. Ujya buretse gato. Muvuye Rwamagana kuzana imyembe. Niho yeze. Uziko ibintu byakomeye. Inyota bazane niwo nkubwira aho. Icyagakisha abantu. Jyuma twirukanka tujye ahantu tugiye, tujya kureba amatsiko. Jyuma. Matsiko bamaze iminsi batubwira ngo Matsiko ari inaha acuruza. Ni ukuvuga ngo uko byagenze, mumaze iminsi mubona Matsiko yarakijijwe, ntago akiri umutinganyi, nta nubwo akirukanka hirya no hino. Yagiye gusaba imbabazi ahantu hagiye hatandukanye, mwarabibonye mu macano agiye atandukanye, yasabye imbabazi iwabo, hari ukuntu byagenze. Ariko kano kanya ari muri iri soko, niko baturangiye, batubwiye ngo tuze tumurebe muri iri soko, niho agiye gucuruza imyembe. Umwembe ni 100. Juma, umwembe ni angahe? Ni 100. Ni 100. Juma, umwembe ni 100. Musa, umwembe ni 100. Hari umuntu utubwiye ngo umwembe ni 100. Nyine ni 100. Mwabonye ibintu nababwiraga, ntabwo mbabeshya. Kurimo kunsokera ndabikeneye. Aka kanya bise birangirije gucuruza imyembe hano. Manje naje kwiga ubuzima, sibyo? None buri gihe uhiga ubuzima. Nose nahiga ubuzima, none ureba ibintu ndimo gukora ari iki? Nose wanze kwibagira ute? Wanze kwibara kora, sibyo? Ateza utwe. Ateza utwe kugakora. Sibyo? Nta kindi rero. Ese wanze kwiba cyangwa wanze muri bya bintu bya? Njyewe ikintu navuye nanze ni ubutinganyi. Sibyo? Nimba naretse ubutinganyi, nakubufasha bakanga kumfasha. Waje gucuruza imyembe. Reka nicuruza imyembe. Akanya hari abavandimwe tubonye b'amagare bavuye guhaha imyembe ngo za Rwamagana na hehe. Baba bayikuzaniye cyangwa hari ubundi buryo mu bipanga? Oya, bariya basaba batipe baba bari kwigare. Bariya akenshi ndabatuma rimwe na rimwe bakanzanira nyine ko baba bagiye kwindangurira, ko nje nta gare mfite. Ubundi bagenda bakayindangurira nkaza nanjye nkayicuruza. Kazi kayicuruza? Yego. Baba we. Nese ubu wabonye ibi ngibi ari byo bizima waba warahisemo? Njyewe ibi ngibi bimpa amahoro mu buzima bwanjye, sibyo? Nimba uvuze ngo njyewe Matsiko ndetse kuryamana n'abahungu bagenzi banjye duhuje igitsina, birareka tubirekere bayiki, tubirekere n'abandi batinganye, sibyo? Twese tumenye ibyacu kuko we ntabwo ari ibyacu areka ya ntabwo ari ibyacu pe. Bakaganya ntabwo cyambara amakanzu n'ibiki byose. Ntabwo njyambara amakanzu. Ntunguwe no kubona wambaye igitenge kandi abantu bose numvishe bavuga ngo bari bazi ko uri umukobwa, ngo ni agakobwa kari kicaye hano. Ujya nyine kuri babona niyicare gutya nambaye agatenge, buriya aka gatenge najyaga nkambara nkumva rero kano umuntu wakamaye rambye ati uru ni urwibutso nguhaye zagahorane niyo njyamye ndakiyorosa. Wakaguhaye ninde? Nagahawe n'umutipe bita Rudaje. Umutipe nawe guha agatenge? Yitwa Garabana gase? Yari umutinganyi nawe mugenzi wanjye. Kabi gasekwa nkakeza aka kanya imyembe. Ahubwo ni wese ahubwo murimo gutuma nibonera n'abakiriya. Cyangwa iki gishoro nicyo Rodaje yaguhaye. Ah, Rodaje ni umukene man, Rodaje ni umukene. Yakugiraga ku buntu. Yangiraga ku buntu ariko burangiye bura mu buzima bwanjye. Wenda noza niyo twari dufitanye ikibazo ka kajwi wo muri Amerika yaranyemereye ko azanyereza amafaranga kuri Bonani. Naje no kubishyira hanze yaneye umujinya. Nawe ni umutinganyi? Ni umutinganyi. Ibyo ni ibintu bizwi. Ni umutinganyi. Buriya ntabwo yitwa ka kajwi. Yitwa Lorenzo. Yitwa Lorenzo? Lorenzo buriya ni umukongomani. Sibyo? Lorenzo ni umukongomani, sibyo? Iwabo. Ni wo mu nkambi, sibyo? Buriya Lorenzo yari umukaferi. Akora muri saro. Yari umukwaferi? Yari umukaferi. Yabaga mu yihe nkambi? Yabaga mu nkambi ya Mahama. Muri saro ya nyina. Kwa kajwi ngo yari umuntu. Urumva ariko harimo abantu benshi batabizi. Ariko ndamwigiye kubona za Nyabugogo. Ziriya video ni njya zifashe na mushiki we Maurice. Maurice aba mu mujyi wa Kigali, ni mushiki we. Murisa? Ni ukuvuga ngo wowe hari video twabonye avuga ngo yaje Nyabugogo ngo yaje Kigali. None ukubabeshya. Hanyuma ubwo yapanga kuvuga ngo agiye mu Burundi ntabwo ari byo se? Mu Burundi bya. Mukakajwi yagiye muri Amerika kubera afite ikibazo cy'amaso. Tanga inzira mutanga. Yagiye kwivuza amaso. None muko yagiye kwivuza amaso akunda kwambara maske akanga kwiyereka abanyarwanda. Nimba n'amaso arwaye bure no wimvugira mu please sibyo nimba atarwaye amaso kakajwa hari hose nakureho maske yerekana nakureho maske yereka abanyarwanda nimba atarwaye amaso kakajwe ni umusore mwiza pe w'inzobe muremure ariko ikibazo afite ese ni muremure ko mba ari mugufi oya buriya kakajwe ntabwo ari mugufi ni muremure mo nyine bukeye yego none se uravuze ngo yagiye muri Amerika agiye kwivuza amaso kandi abantu bari mu nkambi b'abakongomani babahereza ubundi ubwenegihugu bwa gatatu yego babaha igihugu cya gatatu nyine aricyo cya Amerika nyine ubwo kitajya kibamo ibibazo nuvuga ngo we yagiye kwivuza ntago bamuhaye kugenda hanze cyangwa hari ibindi we yagiye kwivuza amaso akwamira si yagaruka no yanze kugaruka mpamvu yego ngo ndacyari muri Amerika bwa n'ubugoryi Imana n'ubugoryi gute n'ubugoryi none yirwa tukaba oya ari ikintu njye buranjye nibaza umuginga akirirwa tukabanyarwanda ngo muri mihirimbiri muri iki Imana mukamuha views mukagirutse njye ndavuze ngo nabona mwese ara ku mutima azamye ko data yabyaye imbwa kuri TikTok afite na YouTube yego naho nasabusebe nakora kuko twarahitinze nyina we nyiri umutinganyi umva se twarahitinze byagize bite je nawe twarahitinze tukiri abatinganyi ase Juma twavuganaga video call kuri WhatsApp kaka Lorenzo akiri umutinganyi nje nyiri umutinganyi we ariko ntabwo yabaye umutinganyi kakajwe n'umutinganyi mwaje muri kamana kuri kamera kakajwe n'umutinganyi n'umutinganyi ruharwa gute cyangwa ushaka twavuganaga video oya nagaruka twavuganaga video call turandikirana WhatsApp mukundana se dukundana cyane twarakundanaga kakajwe none se ibyo byose ayo makuru mbaha abantu benshi bamukurikirana umuntu umukurikirana umuntu wari uzi ko yitwa Lorenzo ninde buretse ngewe yabwiye buri kimwe cyose narinzi ko yitwa kakajwe gusa nyine mwebwe mu muzima kuko hajeho bwa kakajwe benshi ariko uwo mvuga ni kakajwe wa nyawo ndacyari muri Amerika mujya muvugana se WhatsApp ariko twarashwanye kuko kubera uri kuvuga ibyo se ndimo kuvuga ibyo amabanga yose namenye hanze kandi ariko ngo ari ama video yagaragaje avuga ngo ageze ngo Kicukiro na he hose niwe wazifata reka mbabyiso niwe wazifataga ziriya nazifashe njye namushyireho izo video zishyireho kugira ngo mushimishe kuko yarambwiye ati njye ashaka guhura nanjye babona akambwiye ati kuza mu Rwanda ntabwo byinyoroheye andamwiye ati rero. Uzanyereza amafaranga yo kurya umunsi mukuru wa Bonane. Biriya byose kuyambishya hanze ni byose navuganye nawe, nuko nategereje ko yakohereza amafaranga ngaheba, nizeye ko ari we muntu ugomba kumpa amafaranga. Yego. Uriya muginga gusa njye yarambabaje man, yarambabaje, ankora mu bwonko. Agukoze mu bwonko adeze. Ma, niyo mpamvu nabwiye umuceri. Reka tureke ibyo bya ka kajwi. Tureke no kumuvuga kuko Tureke kubitindaho cyane, nibyo kudutwarira umwanya. Hanyuma nkubaze kano kanya. Yego. Iyo uri gucuruza bino bintu hano, uri umuntu w'umugabo kandi ibi bintu byagakozwe mu bantu b'abagore. Musaza, urashaka iki? Nama agaperu niwe. Uwa agaperu ufite angahe? Baracuruza. Isenkanirimo. Nyine ndemera. Mereza igiceri nyine ngo agaperu. Ndemera nyine. Muremere. Gusa ni amasaha yo kukuremera wawe. Nose ugiye kwanyweye wamaye. Nise wandemeye. Ngiye nkuremere nawe ngaho ugiye nawe ngura agacupa. Ndemera. Muremere. Aya aya ngana. Umvose. Unose zana ingwate y'izo nkweto. Ndemera. Zana ingwate y'inkweto nge naje nakuriye kuramo uzimereze. Angahe? Ziwe kuramo nushaka umgengo izinga zose kuramo. Umvose nkuremo. Ntabwo wakura musabye gukuramo inkweto kandi ipera niryo rigiye gutuma ukuramo inkweto. Twite n'inda y'ipera. Bigatuma akuramo inkweto. Nkuremo. Nese ubwo wakuramo na boxer ngo ni ngo kuramo boxer none ari yuma. Ukuremo. Ukuremo ngo amapera. Ari. Kuramo umupira. Nese ubu ugiye guta. Mbara umupira wawe rata. Ntabwo wagura yarabeye. Ntabwo wakuramo umupira ngo ni ipera. Ese pera ni ryatuma ukuramo umupira. Shira kuje pera usa. Reka twikomereze. Ntabwo byoroshye. Hanyuma mu minsi yashize maze iminsi mbona warakijijwe, waragiye gusaba iwanyu imbabazi, aka kanya uri muri ibi ngibi. Nk'ubu ibi ngibi bisobanuye iki muri biriya maze iminsi mbona? Njyewe nagiye gusaba umuryango wanyu imbabazi, tujyana icyo kunywa turanywa. Ikindi nshimira Imana nuko matsiko mwari muzi muri pampa, mu masutiye, mu majipo, muki byararangiye mu mwaka wa 2024 narahindutse. Sibyo narahindutse. Banzi neza bazi ko sibyo nibyo nshimira Imana. Kubera abakiriya benshi cyane. Oya njye abakiriya ndababona. Sibyo ndababona kandi baza banangana nose nazanye sibyo hano hari huzuye. Iyi ni iyindi nzanye yo gucuruza. Sibyo iyi nayo mukanyira bishize. Nuko aya masaha abakiriya ntabwo baratangira kuza. Yego. Sibyo? Ariko ikintu nshimira Imana kuba narasubiye mu muryango wanjye, nkabonana na mama, na mushiki wanjye ari hafi kwibaruka, ejo bundi azaba yibarutse. Inda yawe. Inda yanjye. Ubwo uriya mwana narongoye mushiki wanjye. Ariko nabisabiye imbabazi. Ibi bintu bibaho. Nabisabiye imbabazi. Nese ubwo si wakoze amahano? Nowe nakoze amahano. Njye nicyo cyose gituma ngana n'inzira y'ubutinganyi kuyanihakana iriya. Urumva? Ariko wese tuzabyara amano nibaza uriya mwana uzi izina namwise Matsiko. Uzabyara amacugana niko amacugana. Ubwo ndibaza uriya mwana nzaba ndi papa ndi n'igiki cyane nawe. Uzari papa we uri na uncle we. Na uncle. Wewe urumva atari amacugane. Arenze n'amacugane. Ariko ngenda abisa imbabazi na mushiki wanjye yamusabye imbabazi. Muze ibi bintu bibaho. Ibintu bise koko. Niko. Ubwo bizagenda bite koko? Bibaho kuba musaza w'umuntu arongorana na mushiki we bakabyarana. Nibwo byumvishije. Nibwo byumvishije. Nese ugumva atari amahano wakoze? Oya ni amahano ariko njye nasabye imbabazi. Njye nasabye igihugu cyanjye cyambyaye imbabazi. Saba mushiki wanjye imbabazi. Saba famille. Sibyo bamasa. N'ahantu tuye si ubwo wasabye imbabazi. Oya ngomba gusaba imbabazi. Ubuse muri aba bantu tuyemo bangana gutya iyo bumvishe ibyo bintu babigenza bati babarera umbwire. Iyo babyumvishije nyine urumva bavuga ati dere wa mugabo wadushebeje sibyo n'abagabo bagenzi banjye barababaye nawe ugasanga nk'umuntu uje kumahira ngo dere wa mutipe warongoye mushiki we yaje gucuruza. Nyine njye bintera agahinda kandi nicaye ko nkabyihangana. Yego. Yego. Ako nakundi byagira. Kuko njye ikintu nshimira mushiki wanjye nuko yanze gukura miliyoni. Akabatire kiriya. Reka nemera mbyarane na muki na musaza wanjye. Nese ubwo mwaryamanye mute ku buryo bigeraho kugira ngo turyamane muce tuza njye nkunda umuntu tugendana neza gutya mu muntu. Ntabwo njye nkunda umuntu uhubagurika. Uhubagurutse nazi kwakirizaho bikakurenga. Sibyo? Urantega amatwi? Ndaguteze amatwi. Ureba nari mfite umugore amaze iminsi abyaye, noneho akimara kubyara mpamagara mushiki wanjye ati ngwino fashe madamu wanjye uzamufura utwenda igihe atarakomera umugongo. Ako mushiki wanjye nkaba namurarikiraga tukiri abana tukiga. Moshe uretse gato yasibyo nazikwakirizaho. Uraseka jagurunduka se. Urumva byanabaho no kugwa wanawe. Urumva noneho ukuntu namurekeraga nabonaga ubusore bwirwa bumutereta akiri umwana twiga, nkamufuhira cyane, namufuhiye kera mushiki wanjye tukiri abana. Ufuhira mushiki wawe? Yego, bakaza banshukisha amandazi nyine nkabyemera, ariko ndabati rwa rugero. Sha hagira umusore uzarunangamo. Karabaye. Sha nzabure mama wambyaye. Noneho se agiye mu mujyi wa Kigali gukorera amafaranga, ageze bamusohoka umuhati ifiriti n'amavuta. Dore nyashe zirasa. Si buburogo. Ubona ararenze. Ubona ararenze. Baba we. Namubonye namubonaga nkapfa nkahwera. Ubwo nibwo mu byati. Umuha urukundo ruruta urwo wagahaye abandi. Cyane rwose. Aje aje urumva? Aje urumva ngiye nguha ubuhamya. Aje namubwira ati ngwino umufashe. Nzo umufuri utwo twenda. Araza ubwo ariko aza nashwanye n'umugore wanjye kugira ngo umukubite yahukane. Umugore nyine mumbare wenda ko nanamukubise umugore kandi bitemewe gukubita umugore muri iki gihe. Ntamukubise umugore arahukana n'uruhinja ataranakomera n'umugongo akikurikirira. Mushiki wanjye aje ati se madamu ariye nawe ati yagiye guhaha mu kanya araje. Ati se uruhinja ruri yarujyanye. Ubwo buratangira burira ndakomeza namuganitsa nabo hano yicaye nkumva amerwa arimo kunyica tu. Mbona nta hantu ndi buhere mu byatsi turyamana. Urumva nibwo nakoze ikirero nagiye mugurira fanta kubita yonyine uratikura nega amatwi wivana tikura tikura bene wanyu nabatereka mugurire fanta ndamucunga ndayimupfundurira fanta mukubitiramo sinzira fenerega akimara gusinzira yicaye turi mu buriri muri hejuru dore ngaravuze induru harashya rero bansoheye n'abo baturanyi bashaka kumamagariza ribu ariko nyine biba abantu baramuganiza ati gufungisha musaza we ntacyo byakumara uramufungisha ariko ejo uzamwirukaho njye kumukuzamo njye nsemba ndabaye kandi nanjye ubwanjye nagiye ku kabari ndasinda nsa naruhaza mvuga ati kama mbani mbaya ni ku ngufu urumva birangira rero ubwo mutikuye mutera indamushi mama wanjye aje kundeba ewana nawe turarwana so kumukubita muha bene wawe ndamukubita mpamvu nagiye no kusaba imbabazi ze wundi mubabonye yanga kumbabarira tujyanye icyo kunywa arambabarira umuryango uraterana nsaba imbabazi ko bira byose bitazongera. Aka kanya dusoza ikiganiro cyacu kuko urabona ko imihanda bamaze kuyifunga ari benshi. Aka kanya birumvikana aka kanya dusoza kino kiganiro ubayeho ute? Niki wabwira abantu badukurikiye? Ikintu nabwira abadukurikiye kubaho mbayeho nabi cyane. Ni mpamvu njya mbabyatumba bafite ubufasha mamagara kuri 0780 38 63 86. Ubayeho ute? Kuko kuba mbayeho ndimo gucuruza utu tuntu ukure ntabwo tunyine bibamo nyine wenda kwifashisha kwa na mushiki wanjye ndebe ko nazaza wenda mwohereza amafaranga kuba ari mu cyaro ngera nagarutse mu mujyi wa Kigali guhiga ubuzima kuko nari nagiye mu cyaro nagumye ariko bimitamo kuzamuka kuko mushiki wanjye yumva akeneye amafaranga yo kuzaza gura izo mbuto akeneye amafaranga yo kuzakosha kuko refe kubyara urumva ibi byose ikeneye ni amafaranga ndimo gusabwa kandi ureba ubushobozi no kwishyura inzu ni ikibazo kubona umwenda wo kwambara ni ikindi kibazo kuba nambaye gutya nambaye wenda agakora n'iki nuko nta myenda banzimanze mu butinganyi nta myenda ndabona yo kwambara sibyo sazagira umuntu uzabona iki kiganiro avuga ati Matsiko yasubiye mu butinganyi ko yambaye koro. Ase Matsiko utari wajya kure cyane ko ukiri mu butinganyi wari umuntu ukurikirwa cyane n'abantu ubona ko babona ibintu byawe bakabikunda bakabikurikira cyane ubona ko ari abantu nyine babishagaye babikurikiye nyuma yuko ubivuyemo ugiye mu bindi nkabona ko abantu babaye bake kuri wowe ubyumva gute? Oya ibyo ngibyo birababaje kandi biteye n'agahinda ko nanjye nari barankurikiranaga cyane nkiri muri bira bintu by'ubutinganyi ariko kubera Imana njyewe nzi ko abantu basenga. Yego. Uzi ko yankundiraga ubutinganyi. Ntabwo ari mwiza cyane kuko ubutinganyi nta cyiza kiburimo. Nta cyiza kiburimo. Ntabwo buretse kubabazwa no kwicwa n'agahinda. Aka kanya ubaye hehe bimeze bite? Njyewe aho mbase. Aho mbase nshabyiyo no. Kuko ubaye ucuruza imyembe n'amapera ndi kubibona hano. No gucumbika no gukodesha. Ngo kopa awe no ngopa man no ngopa. Gusa naje gukopa man. Ubu naje imihanda. Ibi bintu rero ndi kubona ari ibintu by'urugamba rurerure cyane. Wambabare amahoro se muze. Aho kugira ngo agukope reka ngiye nkugurire. Ushaka iki muri ibi? Aba ari umwembe n'amapera ushaka? Agapera. Ushaka agapera? Umupera nangahe? Ipera ni 50. Muhibiri y'ijana. Ijana, ijana. Nese ugucumise ingufi nagaba kwimye indende. Ngaho urugendo rwiza. So rero reka mbashimire cyane, murabibona ntago biba byoroshye n'urugendo rutoroshye cyane. Burya hari ahantu habi uburi iyo uhavuye nyine ntago biba byoroshye cyane cyane ko abantu hari igihe badukundira mu bibi turimo twagera mu byiza ntibadukunde, ntago biba byoroshye. Gusa hari icyifuzo we nashaka gusorezaho Matsiko yifuza nk'aka kanya. Matsiko, urumva wakwifuza iki mu bantu bakuzi kuriya bakaba bakubona muri ubu buzima? Ye kintu nabifuriza. Ndabifuriza umwaka mushya muhire kuko bitewe n'agahinda n'inzara n'ikimi. Kubifuzaho si uko ikintu mbifuzaho ngiye n'ubufasha. Nuko ngiye ariko ari ikintu mbanje kuvuga. Mana mumbabare singiye kuvuga nabi. Niyamye umuntu mamagara mbyangagiye kumfasha ngasanga mamagawe n'umukozi wo mu rugo ambwira ngo amaze kujya ngebyo mbivuze mbabaye. Usanze WhatsApp yanjye mfite nabakozi bo mu rugo. Yego. Nibo bamamaga ugasanga ifoto baragukunda ngo turagukunda Matsiko unkunze ari uko. Komeza ugire ibihe byiza kandi ukore subscribe kuri Manzi Renaissance TV, tuzatubabera ahantu gatanuko kandi nkuko nyine biri ngombwa cyangwa se twabihisemo. Kora subscribe, like, share na comment kugira ngo tujye tubana gatanuko kandi Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.